Inyaruguru ku nebe yabasizi Inyaruguru mubi sinibisizi Reka bayi kaze mwese mukuri kiganiro indashikirwa za karere ka Nyaruguru Vensa Munyeshyaka ni umuyobozi wa BDF ku rwego rw'igihugu Kuri uyu wa gatatu yagira uruzinduko mu karere ka Nyaruguru rugamije gusura imishinga yateye inkunga na BDF mu karere ka Nyaruguru haba mu buhinzi mu bukorikori ndetse n'urubyiruko rukora imihanda ibizwi nka routine maintenance aba basuwe bagaragaje intambwe bamaze gutera haba mu iterambere ryabo muri rusange ndetse n'iterambere rusange ryaho batuye bashimira BDF byinshi imaze kubagezaho kugeza uyu munsi ibyaranze uruzinduko rwa Vincent Munyeshyaka umuyobozi wa BDF ku rwego rw'igihugu Nibyo tugarukaho muri kiganiro indakirwa za karere ka Nyaruguru nge ditewe Breze Kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Tariki ya 29 Werurwe 2023 umuyobozi wa BDF ku rwego rw'igihugu yasuye akarere ka Nyaruguru. Ni mu ruzinduko rw'akazi rugamije gusura imishinga yatewe inkunga na BDF kuva yatangira gukora. Mu karere ka Nyaruguru BDF yafashije imishinga myinshi yaba y'urubyiruko abagore ndetse n'iy'abantu basanzwe bari muri business kuri inshuro Vincent Munyeshyaka bwasura karere ka Nyaruguru yaraze gusura imishinga yateye inkunga muri gahunda izwi nka micro leasing ndetse na agri business ni gahunda dufite yo kuzenguruka igihugu muri rusange dusura imishinga twateye inkunga kugira ngo turebe ko ihagaze ariko no kugira ngo tujye ubujyanama ku bibazo byabihari bimwe tukagenda tubikemura ibindi tukagira ubujyanama ni gahunda rero yo gusura ibikorwa ariko no gusura abagenerwa bikorwa ndetse no gusura ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kugira ngo turebe za gahunda uko zihari kuko ni gahunda duhuriyeho kandi zifasha abaturage imishinga yasuwe ni mu mirenge ya Kibeho murenge wa Munini ndetse n'umurenge wa Busanze aho urubyiruko rwagaragaje inyungu rumaze gukura muri iyi mishinga myinshi rwafashe na BDF Kwikubitiro umuyobozi wa BDF mu rwego rw'igihugu Vincent Munyeshyaka yagiranye ibiganiro n'abantu banyuranye bateye inkunga na BDF bamugaragariza intambwe bamaze gutera ariko kandi n'imbogamizi babafite kugira ngo zishakirwe umuti bityo imishinga yabo ikomeze kubabyarira umusaruro nyuma y'ibyo biganiro uruzinduko rwa Vincent Munyeshyaka mu karere ka Nyaruguru rwakomereje mu gusura imishinga yateye inkunga na BDF imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi yateye inkunga na BDF mu buryo bwa agri business Nimwe muyasuwe aho Vincent Munyeshyaka yeretswe imaze kugerwaho muri iyi mishinga ikorerwa mu murenge wa Munini haba ubworozi bw'inka ubuhinzi bunyuranye n'ibindi byinshi byateye inkunga na BDF mu buhinzi n'ubworozi byose barabyeretswe kandi bashima intambwe ikomeye byagezeho ayigurishaga mbere mu karere ku bintu by'amaterasi bagitangira kuyakora akunyeza ngaho nsanga kandi rano ubutaka ukeneye ifumbire ukeneye ifumbire nyinshi cyane ukuri aho nahingaga aho twabanje guhinga indi mishinga itewe inkunga na BDF ni imishinga y'urubyiruko rwiyemeje ko barwemeza mirimo bagasana imihanda mu karere ka Nyaruguru urubyiruko nabo rwagiye rwishyira hamwe maze rukora company zisa n'imihanda y'imigenderano izwi nka Fidalot urubyiruko rugenda rufashwa rugahabwa inguzanyo yishyurwa mu gihe kirekire kandi ku nyungu ntoya abakora mu murenge wa Busanze barasuwe banahabwa imashini zibafasha mu gukora umuhanda zifite agaciro ka miliyoni 9 izi mashini urubyiruko ruvuga ko zari umusingi wo kubafasha kwiteza imbere no kuborohereza imirimo ahanini yabatwaraga amafaranga menshi uko yakorwaga n'abantu benshi Vincent Munyeshyaka yavuze ko intego ari ukugira ngo urubyiruko rutere intambwe ruve gukoresha imashini zisanzwe ahubwo rugere ku bakozi bakora imihanda yo ku rwego hejuru bityo biteze imbere bateze n'igihugu imbere iyi ni gahunda yo gutunganya imihanda yo mu turere urebye no turere 27 hagiye gahunda yo gutunganya imihanda ingiye ikunze kwitwa Fidalot mu cyongereza ifasha ubuhahirane cyangwa se kugeza umusaruro w'abaturage ku isoko ni gahunda rero ihuriyeho n'inzego nyinshi BDF icyo dukora nuko twebwe dutanga ibikoresho urubyiruko rwishyize hamwe ku buryo nibura bakora amasosiyete cyangwa company zo gukora imihanda akenshi ziba ziyobowe n'abenjeniyeri babyigiye ariko bagashyiramo n'urundi rubyiruko gahunda yacu rero nka BDF yo no kugira ngo tubahe ibikoresho harimo izi mashini n'ibindi bikoresho bito bito nk'ibitiyo ingorofani ikiza kirimo rero icya mbere nuko
iyi mihanda ubundi yari isanzwe ikorwa na ba rwiyemezamirimo basanzwe ariko ubu irimo gukorwa na ba rwiyemezamirimo b'urubyiruko. Ikiza kirimo ni inguzanyo tubaha icya mbere ku rwunguko rutoya, bishyura 12%, bashobora kwishyura mu myaka 3. Ariko ikindi kirimo iyi gahunda y'inguzanyo tubaha irimo n'inkunga ingana na 25%. Navuga ngo niba umuntu tumuhaye miliyoni 10 wenda mfata urugero, abagomba kwishyura miliyoni 7 n'igice gusa, izindi 2 n'igice bikaba impano ku rubyiruko. Ndetse banahawe n'amafaranga yo gukoresha ya mbere, nayo yaje nk'inkunga. Ni igikorwa cyiza rero, izindi nyungu zigomba kuvamo nizo guhanga umurimo. Uru rubyiruko rwa ko ruzakomeza kwifasha kugira ngo rwiteze imbere, ariko kandi runafashe bagenzi babo badafite akazi babone uko bihangira imirimo maze nabo bivane mu bushomeri. Nanjye ndi umwe mu banyamuryango ba company, izi company zitunganya imihanda. Imashine zari zikenewe cyane kuko ziradufasha kunoza imirimo twahawe. Icya mbere nashima ni ugushima ubuyobozi bwiza, ariko nashima BDF by'umwihariko, kuko BDF uko bigenda kose biba ari ikigo, ni ikigo mu by'ukuri. Nk'iyo gitekereje kuvuga ati reka dushyigikire urubyiruko rwa leta ya remeye ino mirimo, kuba mu by'ukuri BDF yaratuguriye izi mashine ni ikintu cyiza kuri twebwe. Urumva bitangira gake, nimba ari mashine gutya tugatangira ku ntoya, mu by'ukuri birangira n'inini bigenda bizi uko nguko. Izi mashine zizakemura ibibazo byinshi twagiraga tugira ibibazo bya mashine zitsindagira muri no mihanda dukoramo maintenance muri gahunda ihoraho, ariko zizadufasha cyane. Twakoreshaga imashini dukodesha, iki ni igisubizo gikomeye. Mwakodesha nk'amafaranga ingahe? Twakodeshaga imashini ku isaha 60,000. Zero ni zacunguwe, tuba tuzikoresha bihoraho bya buri munsi. Mu yindi mishinga yo mu karere ka Nyaruguru BDF yateye inkunga, ni imishinga igamije guteza imbere ubukorikori. Emmanuel ni umwe mu basuwe n'umuyobozi wa BDF ku rwego rw'igihugu, Vincent Munyeshyaka, ahakorera imirimo yo gutunganya impu. Uyu mugabo afashwe na BDF guhera mu mwaka w'2014, agaragaza intambwe ikomeye yamaze gutera binyuze mu nkunga yahawe na BDF, ndetse n'inguzanyo yishyurwa mu gihe kirekire ku nyungu ntoya. Uyu munsi amaze kugera ku rwego rushimishije, kandi intambwe yateye ayikesha BDF yamufashije ikamuha amafaranga inshuro zigera kuri enye. Umuyobozi wa BDF mu rwego rw'igihugu avuga ko uruzinduko nk'uru nguru rufasha cyane mu bukangurambaga bugamije kubwira n'abandi ko BDF ikomeje gufasha benshi mu kwiteza imbere binyuze mu mishinga yabo ibyara inyungu. Iri mu byiciro bitandukanye, hari iri mu buhinzi n'ubworozi, hari aha ngaha turi navuga ko ari ubukorikori bwo kudoda, gukora inkweto n'ibindi bitandukanye, imikandara n'imipira yo gukina football. Ariko noneho n'ahandi twarebye twatanze ibikoresho ku rubyiruko rukora imihanda. Icyo nabonyemo ni uko harimo icyizere cyinshi, biragaragara yuko byahinduye ubuzima bwabo, hari icyo bigejejeho. Kandi ikindi nabonye kirimo ni uko byaduhaye n'umwanya wo kongera gusobanura serivisi tunatanga n'abafite ibibazo tukaba twagiye tubiganiraho. Namwe twari turi hamwe mwabibonye, murabona ko ari ibintu bimeze neza. Uyu ni umuntu aha ngaha turi kwasi Mugomwa, ni umuntu watangiranye na BDF kera cyane, ku buryo ngo mubona yuko yageze aho yikorera uruganda, ariyubakira inzu ye, n'abandi mwabonye ko ni ibintu bose birimo kugendera ubuzima bw'abaturage hano muri Nyaruguru. Aha kandi yanaboneyeho gushishikariza abantu kuzagana umushinga mushya ugiye gutangira muri BDF uzwi nka Sedate, uzafasha cyane mu buhinzi n'ubworozi. Ni gahunda yo gukora ku buryo tuvugurura ubuhinzi bukaba bwagera ku musaruro. Ndavuga wenda ku gice gusa cy'amafaranga azanyura muri BDF yo azaba ari inkunga. Ni inkunga, ni programu izamara imyaka 5 duhereye muri uyu mwaka turimo, izaba irimo miliyari 16 z'amafaranga y'u Rwanda. Kandi kubera ko ari inkunga tuzajya dutanga 50%, uwo duteye inkunga yishakemo 50%.
uko tuzabikora rero nabivugaho tuzabanza icyiciro cya mbere cyo gutoranya ibitekerezo by'imishinga myiza nitukirangiza noneho tubwira abantu bategura imishinga neza ku buryo mu kwezi kwa kane tuzatangira gutanga ayo mafaranga. Ni gahunda dufatanyijeho na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ndetse n'ibigo byayo nkara ikigo giteza imbere ubuhinzi. Ubwo rero mu minsi iri imbere turegera Abanyarwanda tubibasobanurire, tubabwire uko ibyo bagomba kuba bujuje kugira ngo babone kuri ayo mafaranga azaba ari inkunga. Reka mbashimire mwanya natwe mu kiganiro indakirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi. Uyu munsi twareye hamwe ibikorwa byafashwe na BDF byasuwe n'umuyobozi wayo ku rwego rw'igihugu Vincent Munyeshyaka, ndetse tunuvira hamwe ubutumwa bukomeye bw'inkunga igiye kuza gufasha imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi binyuze mu mushinga uzwi nka SEDAT. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha ukeneye sobanuro birambuye kuri iki kiganiro wasura urubuga rwa interineti rw'Akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa 41 60. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha ngira Leta y'Uburezi Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.